ntabwo kuba Prezida wa Zanzibar ubwabyo ari ikintu cyoroheye Benjamin Karume. Mbere y'uko ategeka ibibirwa bya Zanzibar nyuma byaje kwishyira hamwe na Tanganyika bikavamo Tanzania, ni ibice byari bikolonijwe n'Abongereza, ariko nyuma y'ubwigenge bwagezweho tariki 10 z'ukwa 12 mu 1963 n'ubundi Zanzibar yakomeje kugenzurwa n'Abarabu b'Abanyaumani mu biganza bya Sultan Jamshid bin Abdullah Al Said. Mu mibanire y'abari batuye ibibirwa bya Zanzibar babarizwagamo Abarabu n'Abanyaziya baturukaga mu bice by'amajyepfo y'uyu mugabane wa Aziya. Abo bose bari baratuye muri Zanzibar ku bwinshi, ariko ubwo nanone bakaba bake cyane bagereranijwe n'Abanyazanzibar kavukire baje bahasanga. Aba Banyazanzibar kavukire binyuze mu butunzi n'ijambo aba Barabu n'Abanyaziya bari bafite ahangaha bari barabahinduye nk'abacakara n'abakozi babo. Aba Banyazanzibar kavukire bifuje ko ibingibi bihinduka, barabisaba babisaba igihe kinini, ariko nta mpinduka na nke zigeze zibaho. Nta bindi cyakurikiho cyaje kuba kwigumura, batangiza imirwano no kwigomeka ku mategeko yarariho, byitwa impindura amatwara z'Abanyazanzibar zo mu 1964. Impindura amatwara ziyoborwa na Benjamin Karume mu mutwe wishwe Afrushirazi Party ASP. Ibyo byadukanye imvururu zikomeye muri Zanzibar, intambara iraduka igwamo abasaga 2020 bose. Ubutegetsi, ubuhanganye n'ijambo byose byahise bihindura uruhande nyuma y'izi impindura amatwara n'imvururu byo mu 1964 muri Zanzibar. Abikurikirana no kuba ubugenzuzi bwose bwaravuye mu maboko y'aba basultani b'Abarabu, Karume aza guhita aba Prezida wa mbere wa Zanzibar kuva ubwo. Benshi muri iki kirwa bagiye bashima imikorere y'ubutegetsi bwe bushya bwashinzwe igihe yabumaranye gihinduka imyaka 8 y'igituze n'iterambere, ariko abandi nabo ntabwo babuze kumushinja igitugu, kutihanganira abataravuze rumwe nawe no guhonyora byo ku kigero cyo hejuru uburenganzira bw'ibanze bw'abantu muri ibi birwa bya Zanzibar. Benjamin Karume mbere y'ukwicwa kwe mu kwezi kwa kane kw'1972 yabanje kuba vice president wa Tanzania, kuko icyo gihe cyageze Zanzibar na Tanganyika byararangije kwihuriza hamwe mu bwumvikane budasanzwe yagiranye na President Julius Nyerere wa Tanganyika. Ni ikintu kidasanzwe ko habaho ibihugu bibiri bibasha kumvikana koko no kwishyira hamwe bigahinduka igihugu kimwe, ntabwo byabaye henshi mu isi. Ahubwo ikinyuranyo cyabyo nicyo cyakomeje kugaragara hose mu isi, ibyari igihugu kimwe bikaba ari byo bicikamo ibice bigahindukamo ibindi bihugu byinshi, aho kuba byaba ibihugu nyine byigenga byihuriza hamwe bigakora igihugu kimwe nk'uko Zanzibar na Tanganyika bari bamaze kubikora bikavamo Tanzania. N'ubwumvikane budasanzwe byanze bikunze nabwo bufite impamvu zabwo zihariye n'ubundi mu mateka ziriho kandi zigaragara, ariko nyine n'ikintu kidasanzwe. Benjamin Karume yarazwiho ubuhanga budasanzwe bwo kugeza imbwirwaruhame ze ku baturage batabuze gutwarwa n'amagambo ye, nawe akabahagurutsa ku bwinshi mu mbwirwaruhame n'ubundi zityaye mu rurimi rw'Ikiswahili, nyinshi muri zo zabafashe ku mutima. Akavuga icyongereza gike kandi nabwo gake, ntacyo yarazi bihagije, ibyo kandi nta nicyo byari bimutwaye, rwari ururimi rw'abakoloni kuri we, na n'ubu kandi niko ruri. Nibyo yararuziho, sina kenshi yakeneye kuvugira icyongereza mu ruhame rw'Abanyazanzibar bose bavugaga Ikiswahili nkawe. Nta n'amashuri ahagije Karume yigeze yiga, yibereye umurobyi n'umukozi ku mato kuva akiri muto kugera mu myaka y'ubukure bwisumbuye, aza kwinjira muri politiki y'igihugu cye ahagana mu myaka y'1954. Kuba nta mashuri menshi yize ntabwo nanone bivanaho ko hari ubunararibonye n'ubuhanga bwa politiki no kuyobora abantu yari afite. Benjamin Karume wavutse ahagana mu 1905 yavuye muri Zanzibar yiyemeza kuzunguruka ibice bitandukanye by'isi, maze mu ngendo ze aza no kugera i Londres mu Bwongereza, abyitaho yiga kumva neza ndetse no gusobanukirwa n'ibibera ahandi, amenya inyungu zose y'Abanyaburayi, Abarabu ndetse n'abandi bari basanzwe bafite ku mugabane wa Afrika, anasobanukirwa n'ubukoloni bakoraga ku mugabane n'uko babukoraga. Aza kugaruka noneho yinjira muri politiki afite uburyo asobanukiwe neza n'ibyo akora. Si ibyo gusa kandi, kuko mu ngendo ze n'ubundi yagiye ahura n'abandi banyapolitiki b'Abanyafurika cyane cyane nka Kamuzu Banda muri Malawi, byose aza kubivanamo ishusho nyayo y'uburyo bwo kwigumura no kugeza Zanzibar ku bwigenge abinyujije mu mutwe wa Politiki Afrushirazi Party n'imibanire yihariye yagiranye na Tanganyika African National Union Party ya Nyerere muri Tanganyika. Karume nyuma waje kuba umuyobozi w'izi impindura amatwara zahirutse ubutegetsi bw'Abarabu muri Zanzibar. Ubutegetsi Abarabu bari bafite kugeza ubwo n'ubwo bari bake cyane bakabasha no kongera kubwigarurira neza, ahubwo nyuma y'ubwigenge bwa Zanzibar bwari bwavangwe ku Bongereza. Inzobere mu mateka zibigarukaho zigaragaza ko byaturutse ku kuba n'ubundi Zanzibar yarigeze kuba ari ubutaka mbere bwigeze kubarizwa kuri Oman nyuma yo kubwigarurira Abanyaumani, ngo bakomeza n'ubundi kuhabona nk'agace kabo muri Afurika.
Mbere y'impinduramatwara zo mu gihumbi 1964 abaturage kavukire bakoranaga n'ababarabu mu cyafatwa nk'amahoro nta mvururu namba. Yewe nibyo kwigumura nabyo bisa n'ibidatekerezwaho cyane, ariko amatwara Karume yari yadukanye ahangaha muri Zanzibar yarabagumuye. Abajya inyuma ye n'ishyaka rya ASP bahangana n'ababarabu nabo bari bararangije kwihuriza mu ryabo Arab Zanzibar Nationalist Party ZNP. Mu ijoro ryahinduye byose, ntabwo Karume yari ari muri Zanzibar, ahubwo mugenzi we John Okello niwe wakusanije abarwanyi bahiritsa ku kanya sultani wahategekaga kugeza ubwo. Bivugwa ko mu minsi 105 gusa Karume akimara kuba Prezida wa Zanzibar yagiye kureba Nyerere ahita namusaba ko bahuza Tanganyika na Zanzibar. Ibyo Karume ahita byemera bwangu, abari nawe wa mbere wivugira kuvuga ko kanya Nyerere ari nawe ugomba guhita aba Prezida wa mbere wa Tanzania, naho we akaba Vice Prezida. Zanzibar birumvikana yari ikeneye umutekano n'ingufu zirinda ubwigenge bwayo ngo itazongera kwigarurirwa n'abarabu batari biteguye kureka ngo yigenge Burundi bayitakaze. Nuko byose byagenze. Byarinze bigera rero mu kwa kane 1972 ubutegetsi bwe bushimwa n'abatari bake koko, nubwo bataravuze rumwe nawe nabo batabuze kandi ku bwinshi. Noneho rimwe tariki ya 7 mu kwezi kwa kane 1972 yerekeza ku biro bikuru by'ishyaka rye mu mujyi wa Zanzibar nk'uko yakundaga kubikora n'abagenzi be begura Igisoro, bajyaho barabuguza barakina ari nako bakomeza kuganira. N'akamenyero n'umuco bari bafite gukina Igisoro gutyo babuguza mu matsinda, bakaba bakwiriza umunsi wose kuva mu gitondo bukarinda bwira. Aho rero mu kanya nko guhumbya bagize baricyo babona hadutse abagabo bane bitwaje intwaro. Ibyari Igisoro bihinduka ibindi bindi, abeye amani Karume bamwiciraho ku kanya. Mu gihugu aha mu birwa bya Zanzibar byinshi byahise bihinduka, hari bamwe mu banyazanzibari n'abandi muri Tanganyika, ariko ubwo hose hari harahindutse muri Tanzania abandi bishimye cyane bati turamukize. Ntabwo bamwe baburaga no kuvuga ko Karume atari umunyazanzibari nyawe, ahubwo ngo yari umunyamalawi wahageze mu ngendo yahoraga azunguruka imyanja y'abahindi, none haza kuguma muri Zanzibar ahamara igihe kinini yihindura umunyazanzibari atyo. Ibyo ariko nta gihamya yabyo yariho, biranasanzwe ku bategetsi benshi n'inkuru zitabura n'ubundi kugarukwaho kuri benshi nyine. Abataravugaga rumwe nawe rero benshi nibo baketsweho gutegura umugambi wo kumwica. 35 batawe muri yombi barimo na Abdul Rahman Babu wari ministri w'ububanyi n'amahanga, bahabwa igihano cy'urupfu mu gihe abandi 23 bo baje guhita barekurwa. Babu n'abagenzi be 12 Prezida Nyerere nawe yaje kubarekura ubwo hizihizwaga imyaka 14 yari ishize habayeho kwihuza kwa Zanzibar na Tanganyika mu kwa kane mu 1978. Bose bagiye barekurwa umwe ku wundi biturutse ahanini ku kubura ibimenyetso byabahuza n'uyu mugambi. Amani Abedi Karume nuko yapfuye araswa Abuguza. Ni urupfu rwihariye kuri uyu mubyeyi w'igihugu cya Zanzibar wayoboye urugamba rwagejeje ibibirwa ku bwigenge akanabibera Prezida wa mbere. Umurage yasize ntiwazimye, izina rye riracyashinze neza bwuma mu mateka ya Zanzibar. Umuhungu we Amani Abedi Karume nawe yabaye Prezida wa Zanzibar ubugira kabiri muri mande ebyiri zose, imwe kuva mu 2000 kugera mu 2005 n'indi kugera mu 2010. Bombi amazina namwe neza neza, ni ikibazo cyo kuyahindurira umwanya gusa mu mivugire n'imyandikire. Abedi Amani Karume na Amani Abedi Karume. Dusoza muri make ibikorwa byo guhangana n'urugamba rwa politiki ya Abedi Amani Karume yarwanye rukubira mu bintu bine bikomeye byamubayeho. Icya mbere ni uburyo uyu murobyi n'umukozi wo mu mato yabashije kwiga neza inzira za politiki akazisobanukirwa neza. Icya kabiri ni uko gutangiza kwigumura rubanda bakamukurikira koko kugeza abaye Prezida wa mbere wa Zanzibar. Icya gatatu ni uguhangana nanone n'abandi banyapolitiki batavuze rumwe nawe. Ku ikubitiro uwaje ari umusangirangendo we John Okello. John Okello ni nawe wamuhamagaye ngo agaruke muri Zanzibar azabe Prezida wa Repubulika nshya y'ibirwa bya Zanzibar na Pemba. Uyu Okello ubwe ni nkaho ari we wari umaze kwikorera kudeta cyangwa guhirika ubutegetsi, aba ari nawe wihamagarira Karume ati wowe ba Prezida. Okello ni nako yahise ahamagaza Abdul Rahman Muhammad Babu agirwa umuyobozi mukuru w'inama nkuru y'impinduramatwara, naho John Okello wari wigaruriye ibintu byose aho ngaho ni nawe watangaga imyanya guhera yewe no kuri Prezida wa Repubulika, akaba ari ugena ngo wowe ujye aha ngaha wowe uzakora gutya. Ibintu byose bisa n'ibyari mu biganza bye. Icyo yasigaranye ni iki? Yahise yigira Field Marshal Marshal John Okello. Yari yabibaze neza, ni peti ni ikamba, yarazi neza ko bigomba kumuha ubuhangange n'ububasha bidasanzwe, ariko bitanazwe ngo bihera hehe bikagarukira hehe, naho kuba Field Marshal byari bifite inyungu zabyo.
Ibyo Abejaman Karume yarabibonye anasobanukirwa neza ko ntacyo azabasha gukora na Okello. Noneho Karume arahindukira akina politiki yo kumuteza abandi bakuru b'ibihugu bituranye. Aba bamugira inama ahita ahamagaza igipolisi cyabaje baturuka noneho mu bice byahoze ari Tanganyika. Abari bo baza kugenzura ibintu byose ahangaha muri Zanzibar. Karume yabayeho aranategereza. Rimwe noneho Marshal Okello aza kwibeshya ajya mu rugendo rw'akazi mu mahanga. Ako kanya Karume ahita atangaza ko ari umwanzi w'igihugu ukwiye gutabwa muri yombi mu maguru mashya. Abamuciye atyo ntiyahagaruka mwikiza atyo n'abari bashyigikiye Okello babura n'uburyo bakwigumura cyangwa ngo bigaragambye kuko inzego z'umutekano zari nshya. Ari abapolisi n'abasirikare baturutse ahahoze ari muri Tanganyika. Ibyo ntibari kubibemerera. Icya gatatu cyabaye ni ubwumvikane nyine bwahuje Tanganyika na Zanzibar, ariko bikorwa mu bwumvikane bw'uko ku mugaragaro Tanzania nta na rimwe ngo itazigira igaragaza kwishyira ku ruhande rw'abasoviyeti b'abakomunisti. Icyo gihe byari mu bihe by'intambara y'ubutita. Ibyo rero nibyo ahubwo byari bishishikaje cyane Abdul Rahman Muhammad Babu kubarira atari byo byashingiweho, bimuhindura ubwo nawe umuntu wa burebure w'ibitekerezo bitagikenewe. Abejaman Karume asa n'usigaye wenyine mu mukino wa politiki n'ubutegetsi muri Zanzibar. Icya nyuma rero cyabaye kuri Karume niyo paji yirabura yiraswa rye akicwa ubwarimo Abuguza yikinira Igisoro nawe abashije kumutabara.